ni ibintu bye no kubura ijambo umuntu amaze imyaka yose turamuze imyaka ya 33 ishize gyeba muze na mbere yaho ndamuze ni umugabo utavugirwamo ni umugabo wazungu bareba bati dore harakaririmbo gye nkunda kuririmba umwana w'umutambyi baraba ngo abo bagabo bari bare bare cyane bano bagira ahantu ngo nukuri twabajyaga imbere tukamera nk'inzige hari umugabo ugera imbere yukamera nk'inzige yes ikaze kuri One Nation Radio turi kumwe noneho turi twageze mu rugo rwa Professor Maronga Pacific niba haraho naba nkosheje araza kunkosora kuko kuvuga umuntu mukuru mu buryo butari bwo si byiza ariko uko muzi ni Professor Maronga Pacific akongeraho n'izina twubaha cyane ryitwa umwana w'umutambyi muraho Professor umwana w'umutambyi ni meshi uraho neza wakubwira ari umugabo witwa Tito Rutaremara umuzaza nanjye nubaha ni mukuru kuri jye yashatse gita umwana w'umutambyi yashaka akanyita umwana w'imbwa ngo kubera ko ndi umwenegitori yashaka anyita umwenegitori ayo munyita yose ndayemera kuko nayo mazina yose yavuze mama cyangwa data bazutse bakababwira ati ariko hari umuhungu wanyu uri hariya witwa Maronga Pacific data yababwira ati uwo mwana ntawe nigeze mbyara ko amazina yanjye ni nk'ay'indyabiti ni nk'ay'ishoka ni nk'ay'intorezi ni byinshi mfite amazina nk'ay'ihururu umenya naryo ndirusha amazina ngaho ndaho kagira Imana turishimye cyane kutwakira iwawe Professor Maronga Pacific twagira ngo tumenye niba muri amahoro mu buzima busanzwe nukuri ngihumeka hari ibibazo abanyamakuru mumbaza ngaseka ngihumeka mba ndamahoro kuko niyo naba ndwaye kurwara ni kimwe mu buzima ni kimwe no kurya ni kimwe no kuryama ni kimwe no uburwayi hari uburwayi nabwo burarutana ariko umuntu agihumeka burya bakiriho nacyo gituma umwuka washizemo aho ngaho burya biba abarundi baravuga ngo imbwa ntiyapfuye ugihumeka oya buryo buri umugabo tukiganira iyo uvuze mu buryo wibwira abantu uvuga kuri umwana w'umutambyi Maronga byo tubyihorere Professor tubyihorere ayo ngayo ni amaranka ajyaho mu buryo mu buzima busanzwe ariko umwana w'umutambyi kuki ukunda kwita umwana w'umutambyi ubikomora he mba wamfurewe abanyarwanda bujya bajya barahira kandi barahiraga ye iyo umuntu arahiye abanyarwanda bagonda agahenera umugina mba ndoga rwabugiri mba ndoga karira uko ushaka kose ndahire ntabwo niyita umwana w'umutambyi barabinyita nanjye nkabyemera kuko data yari umutambyi koko ibyo abantu bita abapasitoro cyangwa abapasiteri abaporoso babyita ngo ni abapasiteri abadive bakabyita abapasitoro ariko ubundi ikinyarwanda cyiza umutambyi yari umuntu nyine w'ibitambo ni naho izi ndirimbo nyinshi zagiye zivuga abahirika cyangwa abadive ngo muture yesu amaturo ayishimi umutambyi ugatamba ibitambo ndi umwana w'umutambyi rero kuko niko bimeze ariko ndabyishimira kuko data niko yitwaga Samusoni nujya wumva n'abantu bavuga ninde ukinishije pasitoro w'ikirinda ubwo bahinduye imvugo ariko icyo avuga kiba ari cya kindi niwe ngo ninde ukinishije se wa Maronga ndakakubura ubuso kwikunda utikunze wakunda ikindi ubundi iyo ndikunda ndikunda no kwishima nishima neza ntabwo nishwaragura oya nishima neza nywa neza ndikunda koko ariko uwo ni data ninde ukinishije pasitoro w'ikirinda ubu pasitoro w'ikirinda ni umutambyi ni se wa Maronga wa pasifike naruti bizimana ujya wumva waririmbaga ngo nsigaye nitwa patoro ari nawe uvuga ngo nta muntu noza waba noza ute ko tubazi murabazi uyu munsi One Nation Radio yifuje kumenya kuganira na Pacifique Maronga Professor
mu minsi ishize twatoye inkubwe ebyiri ariko mu nkubwe imwe twatoye nyakubahwa perezida wa Repubulika dutora n'abadepite uyu munsi tuje kuganira ku byayo matora ayo matora nka Professor Maronga wabonye amatora menshi muri iki gihugu ubona n'andi matora mu bindi bihugu aho wagiye ujya mu mirimo washinzwe dutandukanyirize uduhisura y'amatora yo mu Rwanda n'andi matora wigeze kubona cyangwa se wigeze kumva uyabwirwa n'umutambyi mu gihe tutari twakabayeho urayagereranya ute mba rero ufite ikibazo gikomeye wowe n'uriya mugenzi wawe icyo kibazo ugiye kugisubiza udahubutse kuko ndanga guhubuka cyafata nk'iminsi nka 45 uramutse uri umuhanga ariko ukagisubiza neza wagerageje cyane cyafata byibura nk'icyumweru koko se uramutse ucishije muri make mu gihe cy'isaha imwe gusa sinzi ukuntu umuntu yagisubiza kuko kirashaka nkubwire ngo amatora nyageranyije byavuga ngo mbanze nyasobanure icyo bivuga mbanze nsobanure yabereye he nsanze nsobanure yabaye ryari nsanze nsobanure yarimo bande nsanze nsobanure byagenze gute nsanze nsobanure byatanze iki nsanze nsobanure ngo ni bande batsinze ni bande batsinzwe nsanze nsobanure ngo nabibonye nte noneho ibyo waba umva twisobanurira umwuka n'uko wabibonye gusa aho aho nari ngiye kubikubwira aho wari ugiye kwandika nkubwire uko amatora wowe umuntu wari umbwiye ngo nkubwire n'ayo data njye kukubwira njye kuririmba no muri 60 hari n'abasore bakira ntabwo byashoboka nkubwire nagiyemo muri Kenya ntigeze kuyahagararira nkubwire yewe wa mwana wari umbaye ikibazo koko maze rero nicyo cyiza cyo kuba mwarimu urakoze ku ntabwo ibyo nari kubishobora nagiye kukubwira mva genda umbaze icyo ushaka ariko icyo ngicyo reka nkwibwirire amatora nabwo ngerageze kubibona se n'uwukubwira ngo bihine aya matora y'ejo bundi ndayashyira mu byiciro bitatu nabyo ariko ntabwo mvuga ngo ndahushura ariko ndagerageza kubivuga mu buryo bworoshye cyane kuko ntiwabivamo ndakubwira ibijyanye n'abakandida kuba umuntu atora abantu nkubwire n'ukuntu yakozwe mu magambo make nkubwire n'uko jyewe nabibonye cyashimishije cyangwa kitashimishije ubwo ndaba ntagerageje nibyo byiza byo kuganira na professor abiyamamazaga rero ntagire ku matora amatora yavuga mu buryo bworoheje ni ukubwira abantu muti hano hari umwanya upiganirwa abantu baze biyamamaze duhitemo uzatuyobora nguko icyo amatora avuze ni nako byagenze iki gihugu rero aya matora y'ejo bundi muri 2024 yari afite ibiro akoreramo biyoborwa n'umukobwa mudamu witwa Udagasinzigwa ndamuzi rwose neza cyane kuko naho yize niho nigishaga ntazajya uvuga ngo twarigaye wenda akakubona kandi uvuga ngo ni ukwikunda niba nikunda ze nimvuga ibigwi nkavuga ngo ni Rutamira wowe ni Rukiza ni uko niko bimeze aya matora rero ayobowe na madamu Udagasinzigwa ndamwubaha witeka mugire neza mwita shemeji yangu mu giswahili cyiza ukunze kuvuga ngo witeka mu mwenyura mu mwenyura abusolutire yesu noneho shemeji yangu witeka mu mwenyura rero ndanakubwira n'abatari babizi kandi ubwo buryo yitwa Gasinzigwa Gasinzigwa ni izina rye ry'umugabo we injiniya Paul Gasinzigwa burya ni iry'umugabo ariko nyine urumva ni uko madamu rero Udagasinzigwa yayoboye n'itsinda rye iyo komisiyo haza batangaza ko bagiye gukoresha amatora abashaka kwiyamamaza baze bababwira ibyo bakurikiza ibi n'ibi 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 ni byinshi sinabijyamo si ibyo ko ndabizi ko n'umunyamakuru n'umwarimu mbona nabikoreye ubushakashatsi hazamo abantu benshi ndabibuka bose ndanabaza usibye umwe
umwe ni we narumbonye ubwa mbere abandi narimbazi nabona bamwe ahubwo nari nzi nabase nabanyine nuwitwa Diane Rwigara uwo nzi se mukagemanye Adelina bambe nyina nkamenya na se ase na Paul Rwigara ndabazi rero nabitwa bambanda ati le poste n'est pas vacant yavuze vakariko nuko akuze ubundi ni vacant ngati umwanya wa perezida nubwo tugushaka tuyamamariza ariko ntabwo uri ku isoko n'ibindi nabikurikiranye rero none hari n'abandi benshi nabitwa bandenye harimo n'abandi mvuga ko bazaga kwisekereza hari rero none abitwa gusa nyine bamwe nkomeze mbigishyira kuri uwo mudamu bigeze ahantu kuko zitukwamo nkuru Oda Gasinzigwa n'ikipe ye baza gusanga ko ababisho abafite abadafite ubusembwa ntubyumve nabi cyangwa bujuje ibyangombwa reka mvuge ikinyarwanda icyoroheje abujuje ibyangombwa atagira ugira ngo ndagutotse ejo bwo nagiye ahantu baravuga ngo Imana ihanantura abantu ngo abategetse ndavuga niyo ndirimbo mu rusengero kuko ntamwe murahanantura mwavuze ko imyanya y'Uwiteka Imana yababwiye ngo ntibayiveho ariko Imana irahanantura koko nca mujye muvuga imvugo yoroheje nibyo guhana nari kumwe na Professor Nsengimana Joseph Dr. Professor Nsengimana wahoze ari Minisitiri w'Uburezi tubwira tuganira iyo mvugo mwebwe murayumva ni nko kuba witaye bakavuga ngo Professor Manoga yahanantutse guhanantura umuntu numva uvuze uti wenda ntakiriho cyangwa uti Imana ikura ku myanya abantu yari yahishyizemo ariko kuvuga ngo yabahanantuye narasetse navuganze na bagatulika burya n'abana beza iyo ndirimbo yitwa Magnificat yego imbuko noneho rero urumva Oda ntabwo yahanantuye bagira ati batatu bamwe hasigaramo batatu abandi nyine bagiye ku ruhande bigaragara ko nta batujuje ibyangombwa njye mvuge mu mvugo y'ikimaronga y'umwana w'umutambyi dore ndanakuze atazagira uvuga ngo ntamuhanantuye ntabwo rero abo hasigaramo batatu abagabo batatu abo nibo nakubwira nakurikiranye noneho bigeze mu matora noneho ubwo byasabwaga uko baciyemo nuko bigiye hirya bakavamo cyangwa bushaka bagahanantuka ibyo ntabwo ari ibibazo byanjye hagasigaramo batatu abo batatu rero harimo umugabo witwa Mpayimana harimo umugabo witwa yitwa Green Party yitwa yanatangiye gusaza Frank Habineza hakabamo n'umugabo witwa Paul Kagame ubwo ni mu bakandida yego ariko nimvuga Paul Kagame jyewe umbabarire ndasubira inyuma no kumwita Paul Kagame mwite Perezida Paul Kagame kubera impamvu eshatu umunyarwanda abuza tutazi ikimuhatse areba ryarenga igisure cyangwa se wanyu ubwo nanjye mbaye ubundi njya mbivuga ariko ubu burije Perezida Paul Kagame rero nawe yari kumwe n'abo bantu babiri biyamamariza umwanya wa perezida nsubire n'inyuma mvuge ko na Habineza yari Dr. Habineza nabyo ndabimuha kuko ni kimwe no kumpamagara ngo bite shamaro ndakubwira nari ko ugomba kugira n'agasuzuguro cyane ariko ndakwihorera kuko ntabwo ubundi ariko umufaransa aravuze ngo a tout seigneur tout honneur umuntu buri muntu wese mu burenganzira bushoboka utabangamiye rubanda umuntu wese ajya umuha ibyubahiro bye uwo musore witwa Mpayimana mbabarire nta imbere ya Mpayimana nta cyizamo ntabwo haza dogita ntanubwo haza mwarimu simbizi ndamufata gutyo monsieur Mpayimana hanyuma rero bariyamamaza rwose ndabikurikirana ariko baniyamamaza batangira no kuyamamaza njyewe nk'umwana w'umutambyi hari ibyo natangiye gukoresha ikintu bita pronostic yego njyewe ntabwo nkora nk'abaginga ntabwo ari ukwishongora ariko niba ni ishongora ry'ubifata gutyo igihe ikintu cyose njya kuvuga ndabanza nkagiperereza
cyangwa nkabaza cyo ntazi ntabwo nyijyamo kabisa pronostike zawe za ndagenda mbaza aba bose ubona hariya bose abandi babyita ibyo bita burya pronostike kuba tabyumva nagira ngo yarageze kuvuga ururimi abantu bose bumva hari ibyo mu cyongereza bita opinion polls ubwo mvuye muri pronostike z'abafaransa ibyo bita opinion polls ni ukuvuga ngo ugende ureba ubaza abantu ukavuga uti wowe urabona aba bantu ninde uzatsinda undi cyangwa ninde uzatsinda aya matora kumenya nta gutsinda undi atari byo nkomeze ngenda basohora ko ntibakiranaga nta nubwo bari bahanganye bashaka gutsinda amatora yego noneho rero nkababwira ariko rwose bihitiye gitangira ibyo byatumye njya no gushaka kubaza guha interview aba babiri basigaye ubu koko cyakora nkagira imana mukaba muhambereye cyangwa muhibereye muri n'abandi ugiye guhangana na perezida Paul Kagame mu matora ati cyane ibyo bagiye bavuga simbisubiramo nawe habineza ati rwose icyizere ufite ni ikihe ukumva koko afite icyizere ariko njyewe nkareba rimwe na rimwe byatumye bamwe ntangira kubibazaho nari nzi ko uyu mugabo n'uyu nguyu bateye gutya none ubu ufite icyizere cyangwa uriho urakina ni ikinamico cyangwa se ni politiki bakavuga ati nta mikino bantu ndategereza kuko uyu muntu akubwiye ati njyewe icyizere ndagifite gusa umunyamakuru wa mbere waje hano kumbaza bagitangira kuyamubaza narabimubwira ni mbabarire nanjye ndi umwe mu batangije itangazamakuru ngira ngo nige na Professor Laurent Nkusi twatangiye kuzana iriya faculte y'i Butare harimo n'abanyeshuri banjye babikubwiye ibyo ntabwo ari amanjwe abitwa ba Dr. Kayumba Christopher uriya ni umwe mu banyeshuri banjye ba mbere nigije mu mwaka wa mbere dutangiza iriya faculte ya journalism i Butare na nyakwigendera Professor Laurent Nkusi uwiteka mugire neza none nabareba nkababwira ntumva nyoberwa ibyo ari byo kuko hari aho navugaga ntariko harimo ikinamico hano ariko ze nkayoberwa uko byitabira bariyamamaza ubwo tuvuye aho ngaho ariko nge nabonaga rwose yuko nta mahirwe kabone niyo inkuba yakubita ntabwo byashoboka ni ukuvuga kuko byagenze niko wabibonaga nawe niko nabibonaga kandi ntabwo ari byo bibonagiye nyine wabibonaga genyine harimo abantu bijijishaga harimo n'injiji bibaho muri isi ariko umuntu wese ufite umutwe umeze neza uzi uru Rwanda uzi imikorere y'uru Rwanda uzi aba bantu batatu uko abazi neza nta mahirwe rwose yagaragaraga ugereranyije kwiyamamaza kwa nyakubahwa Paul Kagame perezida Paul Kagame ko mu minsi ishize ukakugereranya n'uk'uyu mwaka muri aya matora dusoje urabigereranya ute ndabigereranya neza cyane ahubwo ukora ufite ikibazo ukinze nyine nanjye n'ibyo nakubwiraga byo gutsinda amatora no kutayatsinda aho nashingiraga mu kwamamaza no mu kwiyamamaza aba babiri bari bakeneye umuntu bamamaza bakeneye abantu umwe akeneye Green Party undi akeneye abanyarwanda kugira ngo babamamaze barebe ko bagira utwo bakuramo tugenda unyamamaza ndebe ko namenyekana ndebe ko nagira untora nawe perezida Paul Kagame we ntabwo rwose ni urwego baramwamamazaga ni ibintu ni ukubura ijambo umuntu amaze imyaka yose turamuzi imyaka ya 30 ishize njyewe muzi na mbere yaho ndamuzi ni umugabo utavugirwamo ni umugabo wazungu bareba bati dore hari akaririmbo njye nkunda kuririmba nk'umwana w'umutambyi baravuga ngo abo bagabo bari barebare cyane bagera ahantu ngo ni ukuri twabajyaga imbere tukamera nk'inzige hari umugabo ugera imbere ye ukamera nk'inzige inzige urazizi ntacyo rwose ingabo birembye Professor Maronga uri professor ntabwo ukwiye gutekereza nk'abaturage basanzwe bari hasi wowe uri professor kubera iki nyakubahwa Paul Kagame yashyize imbaraga nyinshi mu kwiyamamaza muri iyi minsi mu gihe yari azi ko amakipe akina nayo ari amakipe ari hasi cyane ibyo ni wowe ubivuze witwa Rukizangabo yego ni wowe ubivuze ngeze ko mbibona nta nubwo ariko bimeze
ntambaraga yigeza kiramo ndakubwiza ukuri yakize mwimbaraga ugiriranyije n'iyindi reka ngwe ya karye ryazije aha nibyo ndiye kukubwira reka ngo urugero mu 2023 atangira kuyamamaza gye najyanye nawe ahantu bita mu birambo kuko naho nkomoka kimwe mu cyari kinyarwanda ngira ngo ndebe uko abantu biyo ngiyo ukuntu bameze ni nabwo bwa mbere yari akihagera mu buzima bwe sinzi niba nanasubirayo nari nicaye nka hariya nyine mu banyacyubahiro icyubahiro icyo gihe nari ngifite cyinshi sinzi aho cyagiye ariko uwiteka wenda kizagaruka cyangwa kirengaho simbizi icyubahiro ntabwo ari ikibazo cyane ubwo ndibuka n'abo twari twicaranywe bamwe njya mbabona bari bicayeho rero reka ngo usetse buriya kuvuga ko yashyizemo imbaraga nari ngize ngo uravuga ko we nk'umukandida yashyizemo imbaraga yari ahagarikiwe nyine abanyarwanda guhagarikiwe n'ingwe haravumba yego perezida Paul Kagame yagiye kwiyamamaza afite ibintu bibiri icya mbere cyo yari afite amateka ye ku giti cye nka mwene simvuga izina rye uwo muntu arabivugira afite amateka ye nka Paul Kagame amateka y'urugamba yavuba yerekana aba yereka abantu bose ku isi yose batuye umuntu ni dore uko ateye ni umugabo wabaye mu ndakiye n'iyi ni umugabo wiza ahanaha ni umugabo warwanya urugamba urunuru ni umugabo wari mu ngabo izi n'izi ni umugabo wiza ahanaha ni umugabo wayoboye urugamba urunuru ni umugabo wafashe intera bazira abantu barahunga igihugu bica umugabo akiza igihugu cyose jenoside yakorewe abatutsi nta wundi muntu nta muzungu nta bamarine bo muri amerika nta air force nta biki bigeze ndabazi ndahaza wenda nabikubwire cyewe mfite n'ubuturage bwo muri amerika naranahigishije noneho ngenda nishongura ubyumve ugita porofesa niba cyo cyane hano bigije muri amerika ndakubwiza ukuri ntabwo nishongura ariko niko bimeze se ni ukuvuga ngo ndamuzi umuntu nk'uwo rero kumubwira ngo uzi ibigwi bye ibigwi bimeze gutya isi yose ibizi ntabwo dogita wangu we areka n'ibindi bindi ntabiri we baranazimuhana za honorari nyinshi yagiyemo rero we ubwe ariko yanagiraga atya nuko nta mafoto mfite ariko urabizi urwo arabibonye ati muri aho yavuga ngo muri aho icyo cyonyine muri aho abantu buzuye kuva hano kugera iriya bagashaka no kumukoraho gusa kumukoraho ubwo se umuntu uramugereranya n'umuntu ujya kwinginga ngo nimumbabarire wazindutse ashakisha aho akamodoka ke yakize urufunguzo bose birashoboka yego none wakongera cyangwa muri aho abantu bose abantu b'icyangugu uyu mwana muri aya matora nibwo bwari ubwa mbere mbona abantu babyina ngo enyanya agakubita birayise nari nzi ko biba abo ni abantu ngo n'imbyino niba ngo aho zari ziri tutari tuzi zaravumbutse ziraza ngo indirimbo ajye ziriya bakavuga igikiga njye numvaga igisoro muri uganda ariko mbona abanyarwanda kumbe harimo abakizi neza noneho banasohoka pe cyane abongera ngo they came out aho babaga ntabwo nakubwiraga ko mu 2023 mu 2010 nari mpare aho nari ni muri 2017 sinzi nari ntangiye kugira imbaraga nke ahari n'ubushobozi buke kuko nabyo bishaka noneho ariko RPF igituma nkubwira ngo wowe ntuzi kwibeshya ngo RPF ngo yashyizemo imbaraga zidasanzwe no absolutely not zidasanzwe ziheze PR PSD n'izindi ahubwo zo zateye imbere ho gatoya kuko ujye ugereranyije niwe n'ukuntu batoye n'uwo habi neza na green party ni green harya cyane blue green party green mu rwego rwo rever mu bufaransa babyita ngo rever ni green ariko hari ubwo njye mbyitiranya hari na green corner unajyaga njya kwifatira kazi ko ruguririya abantu bakunze kuvuga ko nyakubahwa perezida Paul Kagame n'ishyaka rye bimeze nk'ikipe ikomeye yashije ikibunubunu bakavuga bati biriya si ugutsinda
Uyasi yarahanganye nande. Tandukanye ibintu bibiri. Iravuga iki byo ngibyo. Abo umuntu wese ni avuga icyo ashaka. Ariko byo nabitandukanye aho gatoya. Yakubwiye ngo Perezida Paul Kagame nk'umuntu nibigwibye ku isi yose. Ibyo ngibyo nta muntu n'umwe n'umwe utamutora kereka yijijisha. Kuko yakoze ibintu bita miracles. Miracles ni ibiki? Ni ibitangaza. Baratubwira muri Bibiliya ukuntu Yesu yahinduraga amazi divayi. Ariko giye guhindura amazi divayi numva atari ibintu bikomeye cyane. Biterwa no kuvuga. Ariko uyu mugabo yahinduye urupfu aruhindura ubuzima bw'Abanyarwanda. Yahinduye igihugu umunyonga, umunyonga urumva icyo bivuga. Yahinduye ikintu bita ubusa abihinduramo igihugu. Yahinduye akababaro k'imfubyi n'abapfakazi n'abati bose agahinduramo ibyishimo. Uranyumva mwana we? Yahinduye se Professor Maronga avuga ibintu nk'ibi ngibi ku muntu. Ubundi haba harimo za analyse za z'ubu professeur iriki ariko birashoboka ko ibyo uvuga byiza. Ariko urambwira iki jyewe nagiye ikirinda ejo bundi. Nkaganira n'abana. Barambwira batari ku professeur kuki utashinga itorero. Ntese kubera iki itorero ry'iki? Banza n'irindirimbo ze kumbwira ndayiguha. Ngo iyo inkotanyi zishinga itorero baririmba indirimbo ukuntu muri iyo mu 1997 iyo inkotanyi RPF inkotanyi ishinga itorero. Aya matorero yandi yose yari kuzima. Bari kujya mu idini mu itorero ry'inkotanyi kabisa kandi nari kuba mu pasiteri cyo cyo. Professor ikibazo nibyo kubwira rero ikibazo cyanyuma kuri iki kiganiro cyane ariko utarageraho. Wowe ninde muntu wijijisha? Ninde muntu urwaye mu mutwe? Ninde muntu utazi ama iki gihugu? Ariko reba hari hakurya inzu izi nzu ubona iyi mihanda ubona ntayabagaho belief me mu Rwanda. Reka nkubwire nk'urugero iyi nzu yanjye nuyibona uzagenda ujye kwa Habyarimana Juvenal yari perezida. Inzu ye nta nubwo ari imeze nk'iyi yanjye. Ni urugero rwose gusa urebe iyo yabaga mu hari icyo gihe professor genda urebe icyo gihe nyine nyine nibyo nkubwiye yahinduye amateka nyine. Yego nibyo nkubwiye. Nonese yahinduye amateka n'ubagendana n'amateka yahinduye abantu intera hamwe zose zabaga muri iki gihugu ariko ziguhindura aduyi kugeza n'igihe gutora. Reka mwebwe mufata ibintu mukabyoroshya ntimukajye mubyoroshya. Wowe reba fata abantu babicanye abantu batubwiraga noneho nange ngemo ngo inkotanyi ngo ni ubuntu buraho bw'imisega bufite ibitwi binini n'imirizo. Abantu b'iyo myumvire imeze gutyo ari na perezida ubivuga akayihindura guhindura imyumvire ubyo ni ikintu gikomeye cyane. Nta munyarwanda ubu ngubu ukita inkotanyi udutwi kandi nawe ariyo kandi nawe ariyo ntabwo byashoboka nibyo yabayeyo. Nibyo mubwira ujya buretse gatoya ntabwo ndagukundira kugeraho. Mbere y'uko ugira icyo umbwira uzabanze ubwira abanyarwanda cyangwa abagukurikiye ubabwire uti ni ikihe gitangaza cyangwa ubabaze kirenze gufata u Rwanda rwo muri 1994 ahantu rwari rugeze rwarabaye zero naho rugeze ubu harimo guhindura imyumvire y'abantu hari guhindura ibifatika hari uguhindura igihugu muri rusange. Ubwo zurumva ubwo umuntu rero ntibyo abona kubwiraga yakoze ibitangaza byinshi. Ubwo umuntu rero nta muntu uzamutora no kwiyamamaza nawe mujye mubibwira nawe yavuga ngo Rwanda ngo karazivayide weya muri iyi si njye nakubwiye ngo amana American and I challenge anybody. Yes nagiyeyo ntanga ibiganiro barabuma honorary citizen of the city of New Orleans mbije mu bekwa yeka yukota professor. Ariko jyewe nani kintu ngeze nkora ni kubabwira gusa kuba berekrim umuntu nk'uwo nguwo rero nabo bari kumwe n'abandi n'ico cyama nono cya RPF inkotanyi nguko ukuntu batsinze amatora. Ariko bifitemo nanone ugomba no gushyiramo hari ahantu bijya gutandukanira kuko RPF nk'icyama noneho
perezida Paul Kagame atarimo amajwi babonye ubu ngubu yaragabanutse ugeranyije nayo twabonye ubushize kuko nanjye narimo ninacyo gituma ubona na biriya byama ari amaparti twa PSD na PL ubwabo mu nteko yabo n'ibihangange byabo byose bagera imbere yaba mugabo yaba abagabo bakamera nk'iki ni ukuri twabajyaga imbere tukamera nk'inzige bati mwikwirirwa mutumwanya murajya he reka ahubwo twebwe tujye muri aba bantu twiyamamaze hamwe ibyo tuzabona ni ibyo nyine tuzagabana ntabwo ari bya bindi ngo turatugabane niwanga bimeneka ariko hepfa uko niko kuri kw'iki gihugu n'undi muntu wese waba umunyamerika waba mu Rusiya waba mu Bushinwa utabona Kagame muri urwo rwego ibyo bita sevia konkara ubwo wowe ufite ikibazo cyo mu mutwe mu by'ukuri wagombye no kujya kwivuza kuko niba unijijisha kwijijisha kugeza aho Profesa tugiye muri manda yindi rero nyakubahwa perezida wa repubulika azarahira muri iyi minsi iri imbere nka profesa nk'umuntu umaze gucamo urabizi mu giswahili baravuga ngo kwishi kwingi kubona mengi yego sinzi niba mbivuze neza yego iyo umuntu yaciye muri twinshi aba yarabonye byinshi tubwire nk'umuntu ureba kure imbere ahangaha mu yindi manda niki gitegereje nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame na kabineti I think ndateka ko mbanze nkubwire neza birandusha n'ibya bindi nakubwiraga waje kumbaza ibintu umuntu yakwandikamo ibitabo n'ibitabo none ngira ngo mbishyire mu minota ibiri itatu y'itanu ntabwo binyorohera ariko ni naho nakubwiraga ndiheraho jyewe mfite imyaka 65 birenzeho gatoya ariko nubwo meze gutya igituma nishongora mbabari kubivuga gutyo nta n'imbabazi ngo saba ariko igituma nishongora nta muntu n'umwe nta gihugu na kimwe muri iyi si kigeze kindihira ishuri uticyore nta na kimwe abanyamerika ni byo bita self made men abantu basa n'abiremye napfuje data ndi umwana mfite imyaka 5 niga kusutura goringa kurwanaho genda mu bihugu byinshi nagera ahantu hamwe nkihindura nkacuruza ikibi n'ibi nagera nkakora ku buryo ndi bubone ukumbaho the following day ngera ahantu mba profesa ntaroni nta runari ariko nakoraga ku buryo genda ahantu hari abantu nyabwira bakavuga ngo nge nabanye nkajya mu nzu ya Nyerere juriya zagambara ajye mwarimu Nyerere nkagenda nkigera gutya nyine ariko ntarangiza nkigisha nk'igifaransa abana batari kuyu muntu ni uwahehe bati ni umuntu wangara ni umuntu wahana bagashakisha data bakamubura ko ntiyabagaho nibyo perezida Kagame ejo bundi nishimye cyane hari ukuntu yigiriza gata azi ko ntasagira akaza afite imyaka 17 nanjye bamfata yariye akigera hano mu Kiyovu akaba azi ko ntiyibeshya gusa gato he's gone akavuga ngo niko shaka akirukanka akabageza ni ukuvuga ngo neza umugabo warwanye mu buryo bwose apana mashini mu buryo bwose bubaho akageza agakora iki gihugu kikamera nk'uko kimeze a small paradise in this continent kabisa bakabyemera bakabivuga n'ahantu hose kuko niyo waba umugabo mucomera igeze ngo niyo wabanga urukwavu tumenye ko rukurusha kwiruka wa mujinga we waba uri atlete gane ubare ko urukwavu batiruka ngo rufate rwakataje nawe rero nuko manda ye rero yishize kuko ndagaruka ku kibazo cyawe kuko kibagira ngo mbanze nkwere kuko iyo ntikoze kuba ntumva jyewe ntabyumva ukuntu mu myaka iyi myaka maze ku butegetsi igihugu kimaze guhinduka mu buryo bwose bugeze aho ngaho birangora cyane jyewe maronga ngo mubwire ngo ndi profesa yes I am ati n'umwanditsi w'ibitabo ntabwo nzi abantu banditse nk'ibitabo nk'ibya inoni bate aha never and I struggled na n'uranywerera atakora hari abantu bajya bansengerera ntagira ubukwe bakanywerera nagiye no mu bukwe bwe bw'umukobwa we sinzi ngo ninde wantumiye
agiye nkabona nicaye ashobora kuba aribo sinzi uwantumiye uko abantu batumira abayobozi nka bariya ariko kubera ko ba mwana we witwa Siriyo Ndenge y'ingoma ari umuntu nakwita nka mukuru wanjye ni umuntu muri nzi neza tuziranye ashobora kuba yaravuze atari ko wa mwana wo kwa mwana w'umutambyi akaba ari wonza niyo ariko iyo mvitasiyo icyo nzi cyo nuko ubwo bukwe nabutashye ariko icyo mvuga rero ni igiki wenda mashyiramo n'utundi tuntu kugira ngo mutumenye ntacyo dutwaye noneho erega burya ni inka ntabwo arama aricebe oya burya n'amabere burya n'umurizo w'inka ufite icyo umaze burya n'amabere n'amahembe y'inka afite icyo amaze burya byose burya iyo mvuga ibintu mbijyanira hamwe ari byinshi hari abantu bajya bambwira ati ariko porofeso akora rimwe na rimwe abanyamakuru bakubaza ikibazo ugatambikira ukavuga n'ibindi none se bose baba baje bafite bagendera ku maguru gusa baba bazanywe n'umunwa n'amaguru n'amaboko n'amatwi banaseka dore nawe urasetse ongera useke isekere ye nubwo ngo ibyo ngibyo ntabwo njyewe iyo nsubiza ikibazo ngisubiza muri rusange ariko nkagaruka kuri ka ngarutse rero ahandi manda ye uko yakoze izindi manda akazikora hari n'izo batamutori kuko nk'urugamba ni ubwe wari uyoboye ntabwo byashakaga amatora nta matora yari icyo gihe oye hari naho yivugira ati yewe ahangaha barabwira ngo nizana ati oya rwose nimubanze mugerageze ariko noneho hari akaririmbo nakuye muri izi ndirimbo ngo n'abagenzi urugambo byari byabananiye ako karimbo karasukije gati kagame hari n'umuzungu kazi n'ubunebonye abyigana turamutora kagame kuko ati n'abahunzi ibihumbi byari byabananiye n'abazungu bakabyumva bati wajya asa n'ubisubiramo nange aho hantu kabuze ahantu ayo magaye ibyo bigambo n'iki mwakoze n'iki ninde wagira gutya noneho rero manda ye reka mvuge kuri noneho ku bikorwa uko ibi byose by'igitangaza byakozwe ibiri imbere ahubwo nibyo niko nibaza uba afite egisipiriyensi noneho yo mu rwego rwo hejuru cyane ariko nse n'uwushyiramo akandi kantu ubu aho bigeze perezida Kagame ajya abyivugira ntabwo akora wenyine not as an individual ntabwo ari wa wundi Paul Kagame wiyamamaje hari timu ni ukuvuga ngo ntabwo ushobora kuba ukora wenyine niwe zitukwamo nkuru ndibaza ko muri iyi manda azashyiraho ekipe timu y'abaminisitiri bandi bacyacya ariko mbitekereza ashobora gushyiraho wenda n'abahari ababona batamutengushye ntibaza ko batamutengushye yabagumishamo ariko kimwe ni uko waguhaye ni uguha abandi se bo abaminisitiri se bundi bo barimo bafite iki uyu minisitiri barabyiga kubikora igihe azagiye mu byananira yaba ari n'ikizami cya hari ikizami cyo kuba minisitiri nanjye nagitsinda hari benshi mvuga tuyu nanjye namutsinda ntabwo nishongoye ariko se ni ikiyeze shaka ikizami yigeze no kubivuga ati nta kizamini cyo kuba perezida ngira ngo nta shuri ryo kuba perezida sinzi uko ariko ubungubu iryo kuba perezida ryo ririya ryo ryihorere ariko ibyo kuba minisitiri ufite shobuja uguhagarikiye ukubwira ngo tukagenda ku bintu sisitemu ya setinze kuko ubu ni ibintu bitatu hari perezida nk'umuntu hari na sisitemu noneho sisitemu ni ikintu gikomeye cyane moteri y'igihugu ntabwo ari moteri sisitemu ni ibintu biti kompuriketedi kubyumva noneho hakaba na arapiyefu hakaba n'abantu rero niba ngo kugira ngo iki gihugu ube nka minisita cyangwa ube abadepite burya uzaribera warabibonye tugarutse ahantu ku badepite wabonye ukuntu byakozwe abadepite bo muri arapiyefu ninde se wari uzi ko cyangwa ninde uruta abandi bamushyiraga ku irisiti gusa byanashoboka ko na marongo bamushyiraho hari yarenga oya ryararenze ibyo gushyiraho marongo pasifika ayo no wikwirirwa wenda shyiramo urwenya ariko no kubaho ni ngombwa bakandika abantu 80 bakavuga ati nihazamo imyanya 20 na piyefu cyangwa 30 cyangwa 40 izaba ari iyi na peside ni ukubabigize na peyeri n'abandi ukanareba ukavuga rimwe na rimwe nkanaseka ari ukuboko ubukoko gurini pate cyangwa peyeri cyangwa peyeri namwe mushyizemo abantu 80 ngo hari ubwo se mwabaga mubabeshya mwumva
isi muri iyi minsi yavuga uwavuga ngo FPL nikiramo mirongo nikiranga mirongo tuvuge kumushize barimo ubwo namwe mukashyiramo mirongo ndamwavuze tumva tukishyiramo 10 minsi y'Imana tukabonamo n'abatanu bizaba ari byo ariko abantu nyine abanyarwanda burya ndabemera ndanabatinya burya naje gusanga ko ntari umunyarwanda ijana ku ijana kuko jyewe mfite ndikagira indi pati cyangwa PS cyangwa PL ntabwo nakiramo abantu 80 ntabwo ara PF yakiramo ifite abantu 80 ngo nidutsinda nawe uzaba uri kuri uyu mwanya mbese muri make Perezida Kagame akomeje muri uyu azakomeje ntabwo nakubwira nta mpamvu yo kuvuga ngo azashyiremo ibindi ibindi azashyiraho ikipe ni ibi gihe cyo mutezeho ni ugushyiraho ikipe agahindura amabona abajegajega n'abari batangiye kunanirwa ariko yari aki hari aho atanga urugero ajegajega yanahakubwira yaho mbona kuri habwiye aho niho nshaka niho nshaka ndakwiyamye ha erega ni ubu buryo ndakumva nawe akeneye kubyumvira oya ndakumva kiba cyamuze uragira ngo ujye kumubwirira abwira ntunyemerera kujya kumubwirira ndabivuga aho muragere ka twiganirire tugaruke tuve mu rwenya ariko ni ukuvuga ngo jyewe Professor Marwanga Pacific kabisa nanishongo rumwe n'umutambyi ntabwo nigeze narimo yarwaga ngo ari kuburira ntabwo nzi gucinya inkoro inkoro nta niyo ngira ni sinzi n'icyo ari cyo sinzi guhakwa sinigeze makwa mu buzima bwanjye nagiye makwa utuntu kugira ngo ndebe ko bwacya nka struggling nakubwiye ko nta n'umuntu n'umwe nigeze never n'abantu benshi barabizi n'abantu benshi bakambye ngo ari ku marongo ubundi ngo yavuye ajya hehe ntumenye n'igihe nagendeye kabisa ntaro ni ntaro nari nta kibigeze no I struggled I'm a real struggler mu buryo bwinshi kandi ngera n'amahane ho gakeya bamwe baranabinziza ariko ibi bintu maroga yabishobora ngo ko tubone ariko icyo nkubwira cyo ibyo bintu niko nkubwira Perezida Kagame azashyiraho ikipe ye ikipe azashyiraho abagendere arabazi nk'umuntu ku giti cye abatazi neza icyamba cya RPF ko ni wo muryango we ni umuryango baramubwira bati aba ngaba tumaze kubashyira ku munzani twabonye ari abantu bashyitse aba bagufasha kuko RPF nicyo cyama cye niyo n'uwo muryango we niyo abarizwa bakamubwira bati aba bantu nakongera ngo ndako bigende ariko niba ntibeshye nawe urimo n'ubwo uri mu itangazamakuru cyane nawe urimo yego aho ahantu ubona hajegajega umuntu ashoboye ariko rukiza so kuvuga ngo azahiteho ariko turiganirira ariko rukiza dore ntubona iki gipfusi ni nacyo ndanakubwira naho cyavuye niba ubushaka aho rero yesi kuko burya ikindi cyose iyo kije cyo hari umuntu bagitekerejeho ndagusabye ariko nkubwire igendi inkotanyi kuva inkotanyi zitangira somo imyaka 35 so ndabizi rwose honor aspect uranshenze pe wanze kumbwira oya ndaje ariko ntunyi rega ari byo mu gisirikare bita mucaka wigera nakubwiye ngo we waje uje kumbaza ariko rero nuje kumbaza ukabura ngo mu cyongereza ryo bita tag questions barakubwira ngo is it isn't it hari yes and no ntabwo rero ibyo bibaza professor yes and no ngo is it isn't ngo we will know patase pasa mushere ndasoze iwanje ntibyapfuka nuhi impamvu rimwe na rimwe bikasa nk'uburondogozi ndabwo burimo kuko imyaka 35 ntabwo ari umukino ariko icyo nakubwiraga ho yesu nabyo bona naragenze ndabona na gitangaza kirimo wasasi ntacyo cyo ndeka gusa imyashashiraga kuko nubi hari yo kuryama hadashashe burya nabyo nubuzwa ariko se gite tukusha ugomba gusasa ugakuramo nibiheri n'imbaraga sa ukanakunguta n'igisubizo baragikunguta ukareba neza hari icyo usubiza ariko se ndahubuka njyayi nta mucaka ndiho wowe ufata ibyo ushaka gusa ngenda nakubwiraga nubwira ni iyo umaze gushyiraho ikipe ari icyama ari n'abantu bavuga ati dore uyu nguyu atoya hari n'inzego nizo nise system yego ntabwo inzego z'iki gihugu za system zakubwira zitari kuriya mugabo hano afite ibintu bimeze gutya n'umushyira muri kabineti yarayonona urashaka kuvuga za vetting nyinshi cyane yego kuko hari ahantu yagiye hano abantu bamubwira bati uyu ni umusore
nkumva ngo zagenzi nkumva bibyateye hano hiri ngo muri kenye ngo hari zagenzi bakibaza ngo abasore abasore bose ntabwo ari imfura hari abasore bibisahiranda twara babonye ajya amafite imyaka 30 afite nkingahe akavuga neza ibigambo byinshi ugahuragura ariko ariko ugatanga ibigarira hano ariko wajya mu kazi ukajyana inda mbere wari wajyanye umuntu wajyanye n'ikaramu wajyanye na diporome kumbe ya karamu yawe na wa munwa wawe na bya biganiro byawe hari imvuna muheto y'inda hari igifu gusa ayayaya ugahinduka igisahiranda wari umuhanga wari umunyabwenge ugahinduka igisahiranda tekereza profesa wabaye igisahiranda tekereza generali wabaye igisahiranda tekereza minisita wabaye igisahiranda tekereza depite wabaye umusinzi ngiye n'inkwera kabyeri nk'itahire ariko wowe ukagenduka ubaho yewe niganira n'abaturage mu gihugu ndakubwiza ukuntu muzaba ahantu mba ndi panibere hamwe n'aba tukiraho akareba mu bantu muhemukira umugabo nk'uyu nguyu wamaze kuvuga biriya bigwi bye akakuroba mu bantu mu baprofeseri mu baki ukamuhemukira nka gutyo uvuze iby'inda ubifata ute profesa koraha mbifata nk'umwana wo muririmbyi nta nubwo ari jyewe ubifata jyewe mfata ibyo abona n'ibyo abantu bavuga umwana wo muririmbyi ntabwo muzi sinzi se sinabanye nawe arema ngo abe umwami yahaye amata nibo bamwimye amatwi umwami aguhaye amata wa mukinga we umaze kuguha amata umwimye amatwi we gasiya utazi kimuhatse kuba tutse maroho no gasiya ntabwo mbatutse umwami yaguhaye amata umwimye amatwi uri gasiya none se uriki utazi ikiguhatse warebye nari ngiye kurivuga ariko ndavuga warebye se wanyu igitsure ute wowe reba ariko urebe ubundi se yagucaga iki hari indirimbo yindi najyaga ndumva zo mu Rwanda ngo si ibicuma bagucaga ahubwo ni ibanga bakugiriye bizera ko uzihana nta bicuma bagucaga ari ibicuma yewe nagukira hariya nkakubwira ngo ariko piganwa n'amaronga icyo gituma tudapiganwa kuko dupiganwa n'abandikira kubera ko ubwenge nka ya ndirimbo yo kurushisha ati yenyanya agakubita akaguru hariya ntajye nakwandikira rwose ariko niba system cyangwa se inkotanyi RPF inkotanyi cyangwa se perezida cyangwa se abandi bajyanama bavuga bati uyu muntu rwose afande nguyu turamurekomendinze turamugushimiye ukagera rero ukananirwa icyizere abantu bakugiriye ukaba umujinga ukatakwirirwa uburyo ibitagabuye indonke ajya bivuga ejo buri yarandi ndamushima kandi cyane ari nubwo bivuga mu giswahili nkumva ndabyumva neza kwa rurimi rwawe mudomo hadishi mudomo ukabona ranagarakaye mudomo hadishi ibi bigambo wavugaga neza kandi ubona nawe ubirakariyemo no, njye ntabwo ndakaye ariko nuko iyo umuntu avuze ikintu numva vuba ntabwo nimba mutima no kurakara nabwo mfite kurakara hari nubwo mvuga ngo ariko njyewe kuki biriya bintu hariya hantu uriya mwanya nanjye nari kubikora kuki uyu mujinga atigeze atekereza ko uriya mwanya atari akarima kase atigeze amenya ko ari ahantu h'abanyabwenge kuko abanyabwenge hazwi ari ngo akiri ni kamanywele kira mtu anazake twese turi abanyabwenge ariko kubagize ayo mahirwe yo kugera hariya yo gukorera abantu wari ushinzwe gukorera akaba ari wowe wiba abantu wari ushinzwe kugaburira akaba ari wowe ujya gusahura abantu wari ushinzwe kuyobora akaba ari bo bantu ujya kuroha wowe ufite inkoni yo kuyobora abantu none urabarushye wari ufite kubambutsa nyabarongo none ubarushye muri nyabarongo nibyo mubwira iyo ndeba n'abantu bagiye bategeka u Rwanda kumva ndababaye nta mpamvu y'ukuntu nta kuntu ntababara wowe abantu ubonye abantu uri burugu mesitiri urinde uri kanaka
abantu bakugira icyizere barakubake cyangwa system irakubake none nkaho wabakijije ni wowe ubaye wa mbere kubatema ni wowe ubaye wa mbere kubica ni wowe ba mbere kurya ibyabo ni wowe ba mbere ntakuntu nabo barariko One Nation Radio iragushimiye Professor Maronga nanjye ndabashimiye karibuni sana uwiteka bamwenyurire niko mbwira abantu